Chérie, injira hariya, injira, injira, ase. Ntabwo wongera kwinjira, ndekura. Murekura se, murekure. Ntabwo yinjira mu nzu. Ase kano gakoba kari turashaka kagore. Oya. Ushaka kuyobora ashaka. None Wowe. Haragumiwe buriya. Nawe. Yabuze. Ceceka, ndi kuvugisha chéri wawe. Baragumiwe rimwe, kabiri, umubone hariya uriya Nawe nasohoke. Wanzanye. Nakukwinginga, duha umwanya. None se ngiye uri kumva ndi kubinginga? None se Nasohoke hano. None se urashaka iki? Nshaka ko We asohoka. numva uri kumubwira Maze azasohoka. nk'umusaba, we kumubwira Atansaba. nk'umusaba. Atansaba. Njye yinshinze ingenzi icyo ishaka. None Inshinzi. wakabaye umusaba rero. None. Njyewe nishinze. Irave mu nzira. We, bite byawe? Ahubwo usaba bite byawe? Nta n'isoni rega. Rimwe, Ubura genda guso hariya. urabura Genda gusohora hariya. indaya, warangiza ukanza. Genda Indaya hariya ninde? nyine. Mada, indaya Wowe. ninde? Inde? Wowe nkibisubira. Indaya yande? Indaya yo ku muhanda. Ihangane rero. Yo ku muhanda. Oya. Aho yagukuye nyine, aho yagutoraguye. Aho yanoraguye nawe yagutoragura. Oya. Cyakora uyu mwaka uneye sinzi ko ndi bukire. Umwako niwe wawiteye uzana indaya mu nzu. Uyu ni umukunzi wanjye. Indaya mu Attention, nzu. ndakwiyamye. Attention, ariko nakubujije Ndakwiyamye. kuntunga urutoki. Ndakwiyamye nyine. Nakubujije kuntunga Genda rero, urutoki. uva mu nzira niba udashaka ko ngutunga intoki. Inde winjira Rimwe, hano se? kabiri, genda hariya. Ntabwo biri Umuntu bukunde. yakoroheye ukagira. Ntabwo biri bukunde. Tugutera hariya hantu. Mwebwe bande? Wowe Uyu ni nawe. umukunzi wanjye. Mu nterure. Turaguterura tukubanga cyane, tukujugunya ari ahantu. Ntabwo bikunda. Twe ikaze, bakunzi bacu, mwebwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Ni Souvenir na Fani TV, ni twebwe. Yawe manye umunsi hari bari bongorera ka ndigarukiye. Uyu munsi nanone ngiye guprankinga cyangwa ngiye gukorera prank umukunzi wanjye Fani. Nanjye amaze iminsi ankorera ibintu biteye ubwoba. Se cameraman, wakunze uno mukobwa cyangwa musanzwe muziranye? Maye nka ni ukuvuga ngo rero muri kubona ndi kumwe n'umucuti wacu, ni umucuti wanjye Fani. We ntabwo barahura, ko bajyaga bavugana kuri telefone. Ni ukuvuga ngo rero tugiye kugera gute? Tugiye kumukorera prank, aze asange turi kumwe, twakenyeye wananakenyeye isume, sister nawe yakenyeye igitenge. Turagira ngo tumenye ese nasanze turi tumeze uko arabigenza gute? Ubushize nanjye yarankosoye, nanjye ndagenda mukosoye, kuko ngewe nanjye nta mbabazi ngomba kumushyira. Mugomba kumukora cya kintu nawe abona agahita yikanga, kandi abizi ko nawe natugeraho cyangwa akatubona yaza kuba ari intambara cyane. Bite? Ni byiza. Imeze neza? Cyane. Fanisi, urumva nasanga turi kumwe urumva ari bubigenze gute? Mu mutima urumva biriza kuba bimeze gute? Aratwica. Yaba ari ibisazi. Cyane. Urumva twari tumaze kuvugana mu kanya kubera ko ntabwo urimo mu babipanze. Uragira ngo nabona ino video cyangwa mu kanya naza utangire uvuge ngo nkwe reka. Sindimo mu babipanze. Urimo. Ugomba Ni nawe kuza. ngiriye kino gitekerezo, arambwira ati: "Ubikore bya nyabyo, umuzane." Ati ibyo kuvuga ngo urukweto ntabwo iby'urukweto, kuko ubwa mbere nazanye inkweto biramurakaza, ko ntibyamurakaza cyane. Barambwira ati: "Noneho uzazana umuntu." Nabo muri comment barabimbwiye. Arakwishyesha, urarira. Hariya araho yarankosoye, ariko nanjye noneho ibyo ngiye kumukorera ndabizi ko noneho. Mutinya Abanyamerika. Abanyamerika gute? Najya kuvuga ngo Umunyamerika. Urumva akenshi baba bafite amafaranga, kandi abakobwa bakunda amafaranga kubi. Ubusanzwe ufite chéri? Ubusanzwe ufite umukunzi? Iyi ndamufite. Ese we niko nawe wazaba yabibonye ko ari prank? Ibaze noneho ninde uguhamagaye, cameraman, ko afashe moto ari kuza kuva iwabo ugera hano, nta rugendo runini rurimo, kubera ko kuri moto harimo nk'iminota 10, 7 cyangwa 8. Urumva kuri moto ni hafi kabisa. Ni ukuvuga ngo rero ambwiye ko ari kuri moto, nanjye niyo mpamvu mpise mfata kamera, mbwira cameraman ati: "Wowe wihishe." Cameraman nawe arabizi ko arahita abigenza. Amahirwe ngira, kuri gate haba hafunze, iyo ahageze ahita amamagara. Iyo amamagaye nubwo urumva mpita menya gahunda ko yahageze, ubundi turebe biragenda gute. Yego, nanjye ubushize yankoreye prank ndababara, ariko nanjye kuri ino nshuro nzi ko nawe shahumba birazi kuba ari intambara, waraye birazi kuba ari intambara, ariko ndabanza mwihorere. Naramubwiye ngo tubihagarike, arabyanga. Ngira ngo twabihagaritse, nyuma yaho ahita abikora, ahita nawe anegurira prank. Rero nanjye ngomba kubikora. Mukande subscribe rero kugira ngo dukomeze twaguke, kandi ku muntu wayikanze wagize neza cyane, uri umuntu w'agaciro cyane aho waba uherereye hose, waba uri mu Rwanda, waba uri hanze y'igihugu. Abarundi, Abarundi kazi muri rusange ndabasuhuje cyane kuko muri inshuti zacu. Cyane team Fanny, team Souvenir, mwese mubyandika muri comment, ubundi tukomeza twirira show. Ndi kwiganiza uno mu sister. Ni kubaza ngo umukunzi wawe, wowe ntabwo uba utegura kuzamukora uduprank nk'utu? Biba bigomba kubaho kugira umenye ko yakitwara. Hanyuma se wowe uramutse uri mwana, mu gihe dutegereje ko Fana ahagera, uramutse usanze boyfriend wawe ari kumwe n'undi mukobwa, utitaye ngo ni prank, muri ako kanya wowe wagira iyihe reaction? Ntabwo twakiranuka. Byaba ari muri kandi umenye Yaba ari inkuru ndende. Umenye uri umunyamahane. Ntabwo ari cyane. Ari kugira amahane. Eh, Ahubwo se arampamagaye, byumvikane ko ari kuri gate. Cameraman yageze kuri gate. Yageze kuri gate. Urumva ese ndamukingurira gute se? Cyangwa cameraman uragenda n'undi kamera ko iteye, wajya ukamukingurira, ako se yahita abikeka. Tubigenze gute? Kupa vuba. Tubigenze gute kugira ngo yinjire? Ndetse nujya kumukingura, urumva byabaye gute? Ninde se umukingura? Arafunze. Arafunze, ndabizi. Arafunze kuko kare winjira mu kanya ujya kuzana amabuye yo muri mikoro se wakinze? Hoya. Ariko urufunzo ariko rwo warugumishijemo. Ntabwo wafunze. Nimba adafunze, nimba ari babiri, okay, igihishe inyuma. Noneho nyegera nyine ku buryo nahagera abona ko turi mu rukundo. Kamera wawe yihishe, mbabare ntagufate. Uwo si we, niwe. Kamana aratwica, aratwica. Wiseka baseriye ku buryo ahita mwara, ku buryo ahita mwara. Bimeze bite? Wowe ni gute uza kunda basore, ukagira hanze n'ubanza ngo umbwire ko ugiye kwinjira? Kuri mbonye umbwira ko ugeze hanze. Nkubwira ko ngiye kwinjira. Yes. Siko ndeba uzanye uburakari hano. Ubona inde muri ubona inde muri ko? Uyu ni sister wanjye. Siki? Sister wanjye. Cyakora ukibeshye. Uyu Ubundi imikino ugira uyikura he? Nguyu ntabwo muzi. Sinjye ndakuzi. Ntabwo nzi. Njye nawe turaziranye, amaye siko abantu bagiye kujya biyitirira abandi. Njye nawe turaziranye. Uyu muntu ni sister wanjye, hari ibyo twari twiberemo turi gupanga by'imishinga. Wowe uraza ukanga abantu, njye nawe turaziranye. Ndakanga abantu se? Uyu nguyu gutakenyeye igitenge, Ntazi gute mwicaranye? Si kuba akenyeye igitenge, ikibazo ni Wowe ikiwe eh. Uri mukoraho. Sohoka hano. Uri mukoraho. Ndavuze ngo sohoka. Uza kundwanya Uyu ni iwanjye. Nawe uyu ni sohoka ngaho, ntabwo nzi. Uransora iwanjye se? Uransora iwanjye? Nawe Ubundi viti zawe. Uransora iwanjye? Ndavuze ngo sohoka. Uransora iwanjye? Uransora iwanjye se? Ntabwo nzi ngo uyu ngo ni sister. Urambaza iki? Urambaza iki? Ese urambaza iki? Urambaza iki? Siko wibonye. Ubundi ubwo Gute bwawe bwari uza nkagusanga kwa chéri wanjye Aho wicaye? guheshera wawe gute? bwose. Siko wibonye. None uyu ngo ntabwo nzi. Ntawe nzi. Njye nawe turaziranye. Ntabwo tuziranye. Tuziranye. Ni ubwa mbere mbonye. Wowe uranzi se? Ahubwo uyu muntu ni Ubwa mbere yari inshuti yanjye, ubwa kabiri ngo ni sister wawe. Njye nawe turaziranye. Ibyo cyo njye nawe turaziranye. Siko ibyo ntagukanguye, ntabwo muzi. Abo ni bandi baba batwite. Ntabwo umuzi, akaza Ngenda gushobora mu kwiyitirira. Wowe uvuga ngo turaziranye, se njye nawe Ntitirira mu turaziranye. buhe buryo? Ese njye nawe turaziranye nyine? Ko ngo ari umubona, nigeze kukubona ahantu ku muhanda ugenda gutyo bisanzwe. Umuntu wabonye ku muhanda akadutora gute? Ntabwo Wowe muzi. urinde uravuga mu Murakigira. Ishayi we ehe. Ibisho byawe. Hano isoni. Uretse abantu bafite Mwinjire ibyo mujya bakora. hehe? Uretse nyine Mwinjire turebe nyine dukora ibyo mujye. dukora. Mukora ibiki? Ndavuze ngo subira muri iriya nzu. Ubwo usunitse isume igatakara. Igatakara nishaka itakare cyangwa ivemo. Ubundi ibyo mwari murimo ni ibiki? Ibyo dushaka. Turi mu byo dushaka. Nese uradukontorora. Uradukontorora. Urinde wowe nsanga mu nzu, ariko ubundi urajya he? Ese Wowe urashaka. Urajya he? Ngo baby. Si uno mukobwa afite ikihe kibazo? Nanjye ubu nibyo byanyobeye. Ngo baby. None. Mu kanya ya sister wawe abaye Ubu bebe. noneho mubwije ukuri, uyu ni umukunzi wanjye, ubimenye wicara unabizi. Kuva ryari? Ese Nyuma y'ubukwe dufitanye utangiye Ubwo se kuzana nyifite indaya mu ubukwe nzu. nawe? Indaya? Gute gute? Indaya nyine, atari indaya Wasuzugura se. ntusuzugure uyu muntu. Ni indaya. Ni isoni. Indaya ni wowe. Ubushi. Jya mu nzu, umusange mu nzu. Nawe wanera. Agize indaya aka kanya. Chéri wawe wabaye indaya. None naheretswe. Wamusuzugura hano urabyemera? Naheretswe. Mu bantu usuzugura, mu bantu usuzugura. Wintunga Ujye umureba wirebe. Ndavuze ngo wintunge. Ujye umureba wirebe. Mwirebe iki? Ako mujya he? Kino mukobwa afite ikihe Ubwa kibazo? mbere ni inshuti yanjye, ubwa kabiri nsanze indaya mu nzu. Indaya ariko None ngo ntabwo uramugura. nzi. Uramugura. Wamuguze mbwe n'iki kutamuguze? Wenda wanamuguze. Cyakora reka nkubwire, ntikira nk'inka ako ubundi bite byawe. Mbese urashaka iki? Wambwira ikintu wifuza. Nshaka unsobanurire, uyu ni nde? Ni umukunzi wanjye. Kuva ryari? Kuva igihe twakundaniye, kuva igihe twakundaniye ni umukunzi wanjye. Ahubwo turakwiyamye mu buzima bwacu, twigendere, ni n'umukunzi wanjye. Ntabwo yongera kwinjira muri ino nzu. Iki? Ntabwo yongera kwinjira muri ino nzu. Warayubatse, urayishyura. Bwa nahinjira. Ndahinjira. Hamwinjiza. Injira hari, injira, injira, injira. Ase. Ntabwo wongera kwinjira, ndekura. Mumurekura se, murekure. Ntabwo yinjira mu nzu. Ase kano gakoba kari. Wa mugore we. Turashaka kagore. Oya. Ushaka kuyobora inzu, urayishyura wowe, urayishyura nyine, urayishyura se. Gute nzi iwawe bakansuzugura? Ongera uhamwinjize. Ese njyewe nzi ahantu avuye ni isuri Iwe imuzanye se, iwe inzu ahantu Akamfata muvanye. gutya. Uri indaya pe. Ariko Nta n'isoni rega, mwikenyeje ubusume n'ubutenge. Uretse ko umukunzi wanjye yitonda, ubu ngubu Umukunzi. wagira ngo arundi wakwita indaya, arundi wakwita indaya. Atabayo, atabayo. Yakujibura akaguhoza. Byishimye nta nkonde pe. Kuki mutavugisha? Inzu urihagarika nk'agakombe k'abana aho ngaho uri mu biki? Ndani mwongere mwinjire. N'ubu Inde? urumva baturusha Urankura imbaraga, mu nzira urumva wowe. urenze. Inde urinde Urumva unkura mu nzira wowe. Ni umugore uri mu rugo rwe. Reka da. Sohoka rimwe, kabiri, aho uciye uza. Impamvu ure, impamvu waje hano nagira ngo mbikwereke umenye ukuri. Njyewe ntabwo Menye ukuri. njyewe ntabwo ngukunda, nkunda uyu Kandi nguyu. wavuze ko utanzi se? Nyine nunyirukaho buri munsi Noneho se. uranyibutse. Nyirukaho buri munsi kandi ntabwo mba ngushaka. Mvugishije ukuri. Kugira amasohoka arahasohoka. Mbwira. Wowe kugira ngo Ase hasohoke. uranyihambiraho nagushaka. Ibyo ntibikureba. Siko abagabo babuze. Umbeshya dufitanye ubukwe, ibiki n'ibiki. Ntabwo. Utangiye kuzana indaya Ubukwe mu mbufitanye noneho n'uyu. Reka. N'imishinga igeze kure, ejo dufite n'umurenge. Ubwo niba warabuze abagabo, ubwo wihangane, urumva, wihangane. Turabireba ko ari we mugore muri uru rugo. Ntaho mvuye, ntaho mvuye. Urifuza iki se? Ndifuza Ko ko njyewe uyu mugore nahari. asohoka hano. Ikibazo njye simari nimba Niba udahari, njye rero ndahari. Urahari si inzu ni Bari iyawe. mu rugo rwande? Ndi mu rugo rw'umukunzi Ntabwo wanjye, genda. madamu. Wari usanze aribyo turimo, usanze bitaranarangira. Mujye kubivuganira iyo ngiyo ku muhanda iyo wamukuye, uba ariho mujya kubivuganira. Wowe wenda uretse ko nakuze nk'ubu ubaye Utanze ariko ubundi ugira indimi zingahe? Unyirukaho. Ese ugira indimi Ndetse zingahe? ngenda kuzi uretse Indimi unyirukaho, zingahe? ushaka dukura unyihomaho, unyihomaho. Ntabwo nzi. Kandi unyihomaho. Ugira indimi zingahe? Unyihomaho kuko Se nimba mutazanye muracyavuganira? Nanjye sinzi ikintu ashaka. Wowe ceceka. None Wowe Haragumiwe buriya nawe yabuze abagabo. ceceka, ndi kuvugisha chéri wawe. Baragumiwe rimwe, kabiri, mubone hariya. Uriya nawe nawe nasohoke. Wanzanye. Nakukwinginga, duha umwanya. None se ngiye uri kumva ndi kubinginga? None se Nasohoke hano. None se urashaka iki? Nshaka ko We asohoka. numva uri kumubwira Maze azasohoka. nk'umusaba. Ye kumubwira Atansaba. nk'umusaba. Atansaba. Njye yinshinze, njye nzi icyo ishaka. None Inshinzi. wakabaye umusaba rero. None Njyewe ni Abwira inshinzi. ave mu nzira. We bite byawe? Ahubwo usaba bite byawe? Hano isoni rega. Rimwe, Ubura genda guso hariya. urabura Genda gusohora hariya. indaya warangiza ukanza. Genda Indaya hariya ninde nyine. mada? Indaya Wowe. ninde? Inde? Wowe nkibisubira. Indaya yande? Indaya yo ku muhanda. Ihangane rero. Yo ku muhanda. Oya. Aho yagukuye nyine, aho yagutoraguye. Aho yantoraguye nawe yagutoraguye. Oya. Cyakora uyu mwakuneye sinzi ko ndi bukire. Umwako niwe Yewe. wawiteye uzana indaya mu nzu. Uyu ni umukunzi wanjye. Indaya mu Attention, nzu. ndakwiyamye. Attention, ariko nakubujije Ndakwiyamye. kuntunga urutoki. Ndakwiyamye nyine. Nakubujije kuntunga. Genda rero, uva mu nzira niba udashaka ko ngutunga intoki. Inde winjira Rimwe, hano se? kabiri, genda hariya. Ntabwo biri Umuntu bukunde. yakoroheye ukagira. Ntabwo biri bukunde. Tugute hariya hanze. Mwebwe bande? Wowe Uyu ni nawe. umukunzi wanjye. Mu nterure. Turaguterura tukubanga cyane, tukujugunya ari hanze. Ntabwo bikunda pe. Urumva? Bibakaba biyemera ko bitari bukunde. Ugize kudutesha umwanya. Mujye kubikorera iyo wamukuye. Ibyo dukora Ubundi we ntabwo agira aho ajya, aho aba na Hari afite uko afite inzu Iyo mwishyura. Afite inzu mwishyura buri kwezi kandi nta deni ririmo. Muba ariho mujya rero. Naha afite uburenganzira kuko iwanjye Bw'iki ni buhe burenganzira? Ahubwo mwibaza nkawe Uburenganzira bw'iki nyine? ushingaraje aho ngaho uri mu biki? Ndashinze. Yego. Niba ushinze ukenyeye gutenge hano. Gutenge se warakiguze? Vana kimugure imura uko angana. We, bayi. Sohokana nanjye, sohokana nanjye. Cyane kakurusha imbaraga. Cyane kakurusha imbaraga. Kiyakwe wizire. Kiyakwe wizire. Maze ndebe. Nta kibazo, uraguma wenyine. Rumva. Reba aho muza guhurira. Maze ndebe. Chéri wawe ryari? Chéri wanjye ni gute ari chéri wawe? Chéri wawe. Ninde ukurengeje kuri jyewe? Chéri wawe. Cyane. Uyu ni chéri wawe? Cyane, ndetse dufitanye n'ubu. Uri kwishuka niba ari uko ateye. Ahubwo ni ahubwo nakwitaga indaya, ahubwo niwe ndaya. Araza akambwira ngo dufitanye ubukwe, nawe akakubwira ngo ubwo afite nk'abantu. Shera kera. Genda wa. Ndakora imyenda. Fata imyenda ndumwe akantu wambarira twigendere. Nzurusigaremo inyuma. Fasha kano gakoresho. Jya gukoresha reka ikibazo. Urumva. Reka nifungire. Reka nifungire inzu. Reka nifungire twigendere. Wowe nandi ariko. Ndajya aho nshaka. Ndetse uranyihambiraho. Ntabwo nshaka. Ntabwo biri bukunde. Ushaka gusura, ushaka gusurwa n'indaya. Sorry, basima. Ako. Kiri aho ngaho. Kandi ikindi iriya Ako migende. ukinga ukinga ujya he? Ese kuki ushaka kunyihambiraho? Ndamaze. Ubundi niba mwiyama nkavuga ati singukeneye guta. Umwanya wataye wanjye urahagije kwirirwa unkinisha, unkinira aho uza. Komeza ukine rero. Ubu uracyakeneye gukina. Ahubwo ndi kubona ari we ndaya. Nta kibazo. Ubundi ugaca ahangaha dufitanye ubukwe, warangiza ugaca ahangaha ngo mufitanye Inda ubukwe. y'umukunzi wanjye. Oya. Iyi ni inda yanjye. Wasanga ufite na Ni kameramani wamwumviye. uriya we. Eeeeh, mwara mwara. Mwara. Hose aho ubera injiji, unabwo wabonaga ko ufite na mikoro. Aho unanubwo ubonaga, unanubwo iyi mikoro wayibonaga. Ahubwo ngiye ko ni nabwo bwo nabitse ko nubona ya mikoro uhita usara, uhita ugera. Ubu ntabwo mikoro wayirebaga. Siko mikoro nayifataga mu ntoki kugira ngo amajwi aze kuza, nkavuga ati buriya nayibona. Arahita abikeka, ahubwo uri injiji, injiji internationale. Ubu ntabwo wabonaga ko mikoro ihari. Kimbana imbere ntakimena. Maria Rosa. Imbere we. Ngo nanjye ndahoza. Bibimu. Kanwa ari ikimodoka ko nawe ugaragaye kuri ikimodoka. Kanwa ari ikimodoka. Bibimu. Bum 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 bum. Brrrr. Ubundi umukobwa Sinakubwira ngo duhagarike amafaranga ukambwira ngo wapi? Hama hamwe. Wowe na Valence wawe turabemeje. Ntabwo wanyemeza ariko. Wowe na Valence turabemeje. Nongeye kuzana igifaru. Wowe na Valence Igifaru ndakura. Wowe na Valence turabemeje. Uyu ni timu uyu Fani ni Fani na Valence na Sunene na Blaise. None urabona ko kumwe muri abana. Yego. Muri abana. Batubwire. Muri abana. Batubwire banambwira banangira inama y'ubutaha ibyo nzagukorera. Noneho igifaru. Reka nkwicire urushyi nkubise. Reka nkwicire urushyi nkubite. Tega, tega. Nanjye yambabaje. Nanjye yambabaje. Yego, I love you, I love you baby. Uzi ko muri salo wambaye. Reka nguhe amazi. Ko nagutimbura Reka wowe, nguhe amazi wari birashira. ubikwiye. Nywa amazi birashira. Wari ubikwiye ko ndi Reka nguhe amazi birashira. Wari ubikwiye ko Nywa amazi birashira. Wowe warabuze. Akira. Reka telefone neza no kwa Nanywa amazi birashira. Ntabwo nasebye pe, nta nubwo naseba, nzanaseba. Wowe? We na Aya nta nubwo waseba. Nta nubwo bazadushyikira. Valensi, undi wakwitwa Valensi ugatanga ibitekerezo bizima. Valanti, urumva ko watanga ibitekerezo bizima akumva amazina Souvenir Blaze, wow. Ako se ngo Epifaniye, ngo Nshimiye Imana, aya mazina arabakurikiranye abazana no mu buvumo kugeza naho ibitekerezo byanyu bijya hasi. Twe turategura kora hano. Ahubwo timu ya- Baya hano simwemeje. Aya mutubwire. Abafana mfite nabo baranyizeye ko ibyo ngiye kuzana igifaru. Igifaru se igitekerezo uzagikura he? Ntuzi kwigira inama, nta nubwo wabona ibitekerezo. None si ibyo nkubwira Valence wawe bihuye. ni Valence ubigwa, kandi nawe tubona urwego biba biriho. None batubwire muri comment. Ni team ni Eh? Umuntu uri Ninde nyine ubikora? Utegura bombe, utegura ibintu biteye ubwoba ni njyewe, of course. Oya. Sha. Sha, abakunzi bacu rero ndamwemeje, nari murwaye, yari amaze iminsi nawe anyirariraho. Ihangana nanjye wambabaje, dore wambaye ubusa, manura ubwo bujipo. Si wowe si uvuze Jyana. umuntu winkubita. Ariko nawe Nyweye amazi. byakubijije. Numva orega iyo wateguye uba wateguye. Ibaze ko utegura bikakubiza icyuya mu gihe njye mba numva ari utuntu turi aho. Njye mba nabyitondeye. Wabyitonda ariko bikaba. Hamwe ubabara nkabibona ko wavuga ati Ese wambonye wavuga ati mbabara? disi sha Souvenir arampemukiye. Mbese njye wambonye mbabara? Ati ubukwe burahagaze, disi Nababaye. yarambeshye. Nababaye he? Umbuze nta kintu waba uhombye. Ntacyo pe. Umbuze nta kintu waba uhombye. Ntacyo. Umbuze nta kintu waba uhombye. Ntanyombye. Ese ubu ninde waguteresha inzara, ninde wakugaburira saa 5 nijoro, ninde wakuririmbira, ninde Yesu nandirimbire. Ikigabo cy'igisambo cyamara inyama ku mugozi. Avuga ko kamera itamuciye. Tata sister wakoze kubimfashamo, rumva byagenze neza kandi ibintu uyu mukobwa ni Bureze wamunzaniye arambwira ati tumwemere. Ariko mu byo uzakinisha uzazana umusore cyangwa umusore wo nabica. Uretse wumve, uretse wumve kwikunda. Njyewe ariko njyewe nakubwiye ko mu byo uzakinisha ntuzakinisha abasore. Wowe warambwiye ngo uri tayari, njyewe nkora ibyo nshaka, ariko njyewe mu byo Ntabwo uri uzakora tayari. Mu by'abasore nawe Umuteguriye wakiyahura. Oya, ku by'abasore bitarimo ugitegurira ibintu bitarimo abahungu. Kubera Nta kibazo. iki? Oya. Wowe ko wazanyemo abakobwa, nawe mwakenyeye n'ibitenge. Nuko wambwiye ko nari ibi. Mwakenyeye n'amayesu. Isisumire iyi ni isima ko ari ikabutura niyambara ndi mu rugo, sibayize bakunda no kuyibona mu mavideo menshi, ni agakabutura niyambariye. Isume mu kanya ntabwo wari ukenyeye isume. Ntayo nambaye Ahubwo pe. mwari murasa. Mwokora aha urasebye, nakunde guseba bibaho, naho ubutaha, bye, turaba.